igihe kirageze ngo urugo rwanyu rubure n'uburwanjye. Umva nanjye mvuga amagambo ya nyuma. Tuzareba uko bizagenda ariko sha. Eric ko ari dangerous nabuze. kandi ntongere kubushoboza aha si iwawe iyi nzu urayishyura. Eric wakwitonze. Sha Gram umva muri iyi minsi ntabwo meranye neza na Eric. Bimeze bite? Umva urabizi subizi ko umva nakundanye na Eric kera ari umukene byahatari ari hasi byahatari. Ngenda bizi. Arangije Suzi ko asigaye ko abana n'ikidamu se cyari gifite Wow ndi buhanze. afite ikigabo cy'ikidespora. Ubu ngubu niwe bari kumwe muri iyi minsi. Umva yarambabaje ndashaka kumwishyura ibibi byose yankoreye. Reba kazumbamo uzahanaba uzinzabamo none ngiye nirwa mba muri iyi nzu idafite. Naseka nkubaze wenda twari tumaze iminsi tutaganira. Kumeruka wowe na Eric ubundi kuri iyi si nanzi ko wowe Eric harimo urugo mu isi nzabona ruzima. Bite byari bimeze neza ariko muri iyi minsi birimo biranga. Aragenda hagashira iminsi ataza mbese ugasanga namukumbuye nanjye byanshanze kabisa. We niko se mukaba se utarahangaha bita turasetsa cyane. Uyu munsi ko nta nkuru ufite rako utavuga. Nenda nshaka kunganiriza nera story. Nani mbabarira. Yego mani. Ese ko ufite umushinga wabaye iki? Cyagenze gute? Sura hano n'iki gihe cyo kwishimira kuba. Iki sabo gihe cyo kutarishimira wabaye. Igeze kuri urwo rwego. None useka se wowe ura imipango y'abagore rwose. Ase ubwo ugiye gupanga ibintu ngibyo ntunkiremo bumva byacamo. Gaho se mfasha mwana. Ese nibwo wibutse ko ngomba kugufasha. Ese mba nakubonye. Nese ugiye gukora icyo bundi. Nakomeje kukumva. Ndi kukumviriza. Kuko ukomeza kuvuga Eric nkibuka umunsi musanga aramuri kumwe. Akanseka nawe ukamufasha guseka. Wagenze gakishiri wanje. Aho gusara ukuntu agenda gake. Ko nanjye nagiye kubona urajuhise uhagera. Wagira ngo migenze gute? Gende nkumange. Mere nk'ababani ngo yemwe ngabahano. Uwo ni umuco wanjye. Hakujya bibuka ko nubwo ubahangange nibera muri ghetto. Bari wansanga muri ghetto n'umunsi wari. Sinjye gusanga nga. None hasi wanje. Nari naza nta kwandikiye SMS. Kiragiye bwo waranunguye birancanga twese byaradutunguye. Uramureka arantuka uko ashaka arantondagira bikagutera guseka. Bivuze ngo ibyo avuga byose biragukirigita. We mfasha. Aho kumva nkubwire. Uri umupango nari mfite Eric. Urabibuka neza? Nakubeshya. Kubera ukuntu ejo bundi yamfashe n'ukuntu yambwiye amagambo mabantuka. Ntabwo nujube. Nyine byagenze gute mbwira ntabwo ndi kumva ikintu uri kuvuga. Wajya ngo nta no kubona. Mbona iki? Urabona muri urugo dufite amahoro. Amahoro ko ari umuntu yishakira. Nzageze nko se sheri. Ababyeyi basitaberanye. None si ibyo byatumye hangayika bigeze aho ngaho. Sha cyane. Ndabyirengagiza ariko nyine nyuma nkabitekerezaho. Bikaya ntukambeshye. Ntabwo ari byo tumuhangayika ariko warahangayitse kera rega bimaze igihe. Bimaze igihe ariko none uriya mugabo ariko ubona Eric yoroshye. Umupango nawe ukubye kabiri. Ndikumva. Eric yangize ikigoryi imbere yawe. Umfata nk'imbwa imbere yawe. Yego reka avuge ko ndi mayibobo nta kibazo. Ndi mayibobo imbere yawe. Yego.
oya ndashaka kumwereka ko ibyo yavuze byose ari ubusa. nizere ko mutari gupanga kwica umuntu. Ibyo se ugeze mu tubivuga cyangwa nibyo bikuri ku mutima? aha reka nigendere nsigare muganira. nizere ko ariko atari byo. Ibiki? njye simbirimo. Ibiki? nimba ari ibyo kwica umuntu. Hari umuntu ugeze umva avuga kwica umuntu se? none mufitiye imipango. Kuki ushaka kumenya imipango dufite twayipanze hari se? Hari icyo twavuze utumvaga? Kwiza duvuga igifefe ko se? Ahubwo se kuki uri kubibazaho cyane wowe? Nta mpamvu. Muraziranye se? Inde? Eric. Ariko yari sheri inshuti yanjye n'umuje ntabwo naramuzi. Okay. Ese yakoze iki? Shareka mubwire. Buriya nagerageje kugenda mbyihanganira nkabyirengagiza ariko noneho sigaye mbona birenze pe. Nyine yakoze iki? Ko tubizi ko ari umusinzi. Ubona yoroshye ariko. Nyine yagukoze iki kidasanzwe ku buryo bundi. Ari mvuye koga. Mpita mbona aje mu cyumba cyane. Gwisi. Usanga mu cyumba? Ko mbikubwiye nyine. Rero yabikubwiye gusangamo? Yabibwiye ubona njye nakanira no kuryama magara ngo ngiye kuzana mu cyumba cyawe. Ako sheri ibyo bivuga ko ari umubyeyi wawe. Ni nkaho ari so. Ni umubyeyi wanjye nyine ndabyumva ariko nyine asigaye agira imyitwarire nge sindi mukuru cyane. Ese yaraje ngo gukoreho pasi? Ntiyamazeho. Sindi mukuru pe ariko hari ibintu umuntu akora ukamubona. Nyine muye bigiye ko kugira ibintu bidiro wasanga yaje kureba amakuru yawe. Nyamara reka mubwire. Ujye ugira amakenga. Amakenga y'iki? Sawa mba mubwira ibintu nyine ukabipinga. Oya none se erega n'umubyeyi wawe ujye ubyemera yaje kureba uko umukobwa we ameze. Hamwe abonetse ahubwo urwo rukundo yaje mbere igihe mu cyumba nakundi nyine zunguza ugenda ntaribi. Tuzareba uko bizagenda ariko sha Eric ko ari dangerous nawe uzi. Sheri ndeba mubwire. Ndeba mubwire. Uzi ko ndimo kuryamo neza nkumva mbaye nk'umuntu uryamye kuri Dodoma. Rahira. Nkamuhema. Mamwe amasegonda nka 3 nongere ngire meza uko. Mbasawa. Akimana ikunda abagabo kabisa. Sheri hari akantu nshaka kukubwira. Sheri uruzi ko nkukunda. Nkukunda. Ndabizi. Amesenje uruzi ko nkukunda. Nanjye ndabizi. Uzi ko ngiye nshobora no gufata n'abantu na senkani bose bagapfa kubera wowe cyane igihumbi. Uri uriya mugore duturanye bita Claudine urashatse anapfa n'umugabo. Ako mbona nkukunda kukurusha pe. Shuba. Kubera. Ntabwo mbona. Shiri ndagukunda. Rumaze iminsi udahari. Namaze iminsi ndi kuri misiyo. Kandi misiyo ikomeye. Ariko ubu naje mfite nk'akavugo nk'akukwezi. Undi ninjye warongoye nk'abandi baramperekeje. Urakoze cyane sheri. Meze bon? Meze neza. Ese warumbuye? Ukuri nawe ngukunda. Cyane. Uzi ko nijoro naryamye neza nkibaza nimba ndimo kurota nimba naje nkabwene so. Naje nka kurubongo narambugo uje nawe upfumbata burya ngahita numva ni wowe. Neza ngahita numva ni burya bya bintu.
ntabwo ari inzozi bya bintu biri real ubundi hari ukuntu njya mbwira Imana nkabwira ngo nibona twese igiye nko kudukura mu isi izatujyanirane da gusa najya hejuru y'amavuga iki gusa uravugisha ukuri ntumbeshye mwese ubu ngeze mu ijuru nabana nande wakibana buri wese azi ubu naragera basanga yo Mariya Magadarena ntambe mama ariko byibuze tugeze mu ijuru tugasanga harenze ibyumba 3 na salo urumva ifite akarangi nkaka ifite intebe zimeze gutya kuko mu ijuru twatwicara kuko nta kuntu marayika Gaburiyeli ashobora kuzaza kudusura ntumwakire mu ntebe yicara mu ntebe ariko mubwiye nta bintu byo kurambya yicara nko tumubaze ngo nese marayika Gaburiyeli ubundi Sodomu ni Gomora ujya mu rubanza byayenze biti ahita avuga ati cyo ni ikibazo ndicara dusoma akoze nk'inyana y'imbwa zimumira hejuru kuhambirwa uramumira hejuru mbazi Eric ntushoze sindi so Eric warengereye karengerwe n'imisaraba kagwira intosho kahanuka kubera ry'amaguru si nk'ibyo byose kahambira umarengeza ahantu tuzaturuka mu ijuru umuntu yimereye neza mbaza akamwene ibyo azabamo kwaka se sheri nk'iki ngiki ntiwongera urufunguzo mu nzu nanjye ubu ndumvira ukuntu ageze hano cyangwa umuntu amuha akazi ko mu rugo bigira inzira Eric genda uzi ibyombo Eric uneza amatwi burya ntabwo umwaka ungahura nawe Eric waneza amatwi vumvura ntuzi ko havuze sogokuru wanjye wagiye muri 19 ubaye iki sheri mfataho neza gutya mu gatuza Eric wateye intambwe ahantu utagakwiye kuba uri kugenda gaterwa amabyumu kamukambira hambaze iki kandi ntugire kurushoza aha si iwawe iyi nzu urayishyura Eric wakwitonze wacunze ururimi rwawe sure Eric akosi akakaka imyendushye ngaho mbwira ibyo ushaka kumbwira yo kurushoza ko sindi so sinanabya rwanda rumeze nkawe okay ngaho mbwira ibyo ushaka kumbwira ute kandi uburyo kongera kwinjira mu nzu yanjye ugenda wubu wagira ngo ucuruza imiserebanya cyangwa ucuruza imisaraba ukazi harya we hano ni iwawe yego aha ni iwawe sure ninde wishinze ukwezi ni wowe nyana yembwa cyo yibwira yewe Eric mfite amafaranga urumva ninjanga utanasimbuka Eric ndeba mu maso uranzi neza ntabwo nakureba Eric uranzi neza ntabwo nakureba akarere iwanyu hashye Eric urabizi cyakurikira nyuma y'uko umutima wanjye wababaza urakizi neza shiri umuhungu Eric kambwira mwana njye ntabwo ndi wowe wakuze byose ubibona urabizi neza twararira ntubizi none ndwara yabonaga warerewe mu gipangu njye ubuzima bwanjye bukorera mu muhanda subira mu muhanda siko bimeze ushobora guharabika umutima wanjye njye nkaharasinga isura yanjye sabaze nimba ari ikintu nitaho muri iyi si cyo kuza unyirebeshwa nka sinayipo Eric sawa kahambirwa kuza yiri kugikomanga Akujere nobera abagabo muamupiki ahubwo abagore muamukira abagabo ibiki ushatse kuvuga iki ubu ngewe Eric ndi umuntu wo gukinwa kamari mu mbuga ubu ni ukuntu mwari muri gutongana ahubwo muamupiki muri abantu babagabo ahubwo ukuntu nyana yembwa yinjira mu nzu nishyura hakabimenyeze ni wowe wishyura nyine none se yaraje mu nzu kwende ko takomazi nanjye ngiye kubona ageze aha ngaha ntabwo mbizi rero ibi bintu nubikomeza gutya ibintu byo kujya uhora ukururana na zirambwa zidakingiye oya yatuza ngewe ubwo inzu ndamanika amaboko no kuyishyura kandi irambwa ntiyayishyura na kimwe cyane nanjye ngiye kubona arahageze ntabyo narinzi sheri kigaragara yazi ko ntahari uramwinjira tuza buriya ntabwo bizongera gusa muransekeje nawe biragusekeje
none se rero ahungu mwasanga wenda twituri muri sa gutya wenda ndimo kwiyeranja ndimo kuzana igitekerezo byibuze cy'umuntu w'umugabo byibuze hari ukuntu ndimo kwigenza hakaza agasanga ndi muri yakuru birantikije ukuntu tugiye kubona akabageza ahangaha yibaje akabona gahunda yanjye uriya mukafironi gusa urira vuba vuba gira vuba urira wowe gira vuba ase bite byawe urira wowe urira senyenge ni ibiki wowe ntabwo bariyo kuko ndaziriki nze ndi umukozi muri uru rugo ndaziriki ndashaka kugutangaho urugero nze ndi umukozi wo mu rugo ibyo ntabwo ari byo bituzanya ahangaha nshinzwe koza amasahani muri kumva mwabagabo mwe niyo nguyu muramugirira impuhwe se tumureke cyangwa tumutangeho urugero nuko abantu bazira ubusa mumwegure gatoya uko ugiye kuzira ubusa wowe harya ngo ushinzwe iki njye nshinzwe koza amasahane gutekera bosi nkanafura no gukoropa gusa n'abasohotse ukabakubitiraho inzugi abasohotse wari uvuyemo hano mu rupangu wamukire we wari uvuyemo hano ninde kubwiye ko ndi umukire niki kikubwiye ko ndi umukire nyuma ndika abantu bose bambaye amashati y'umweru aba ari abakire ishati n'umweru wowe wamukire turapfa iki koko igihe kirageze tuvugane ndeba mva nkubwire igihe kirageze ariko kuko wamukire umunyengo igihe kirageze ngo urugo rwanyu njye ndi umukozi koresha ibimenyetso nongere kumvugisha siko bimeze nongera kumvugira mu ndagukura amenyo y'imbere igihe kirageze ngo urugo rwanyu rubure rwanjye umva nanjye mvuga amagambo ya nyuma ninde kubwe kara ya nyuma se wenda n'aya mbere mbambye gutya nka Yezu ndashaka kugutangaho ubutumwa kuri boss wawe Eric siko bimeze inde Eric boss wanjye Eric ntabwo uzukorera se ariko kuko wamukire wumva baye kugukandagaje uri kunyumva neza ngiye kuguhemukira kugira ngo ngutangeho iki urugero wa boss wawe ndi vuze ngo ubundi mana ya kaje ushira kujisho uzopereza no kujisho mu matwi hose azayo macengera mu matwi Lemon. Ntufate hagati y'amaguru mwa ntaza kubona uruntu rw'uruzi ntaza kubona uruntu rw'urumasa mwana waje napfuye mwana waje tuvugira hejuru tufate munsi y'ikirere ako kantu kabi behind the scene lema This is my husband. Don't you know that? He's my husband. You? You're not sure of it. This is my baby. Yeah. What? My baby. My? Waruzi n'ikindi se? Oya, ntawe uteka imbere bitambuka. dore ikibazo gihari cyanjye ni iki? Iki? Icyo? Nicyo? Iyo umuntu ufashe kamera urimo gufata ishusho ikibazo cye ni kimwe ndahari njyewe nyuma ya kamera ahubwo banyita njyewe vuga shiri we bamwita ngo iki Umushu yitwa Shimani. izina rye rya nyaryo Kiwi. Kuvugira umugabo. ngo umuvuge ngo uvuge umugabo wawe ngo uvuge umugabo wawe Guys, uyu ni murumuna wanjye cyane. Ese turasara. Guys. Dodani Nuko mama byegekana ni. Dodani ngo Dodani ni iki ngo Dodani ni iki Dodani. He's my husband. He's my boss. He's my son.
Okay. Doda na agaciro ka karitsiye ngo ni umugabo w'abagore ngo niwe ndererwamo. Niwe ndererwamo. Izo ntabwo byari. Niba muri heza gumamo. Gumamo we. Okay. Mutangire mutuje. Muratangira mutuje ntabwo mutangira museka. Yako mana yanjye. Sibiye sawa. Mbira mama. Anshwe. Kibajo. Igiserebanya. Aguca amaguru. Ibere. Yego. Itako. Abesha nabere ndi. Ntabwo wabura kurya. Cyangwa ni bya bigo. Umugabo wawe nawe akantu uzamenye ko ufite umugore mwiza. Baga. No. Yiba itabihari. Ambo. Shawabere uriyo. Washoshe? Ambo. Nshaka kusigira uriyo. Ichure ngino ngwe pepe. Kandi dade. Ngino ngwe mwana wawe. Kuri nyonga nyine kaze. Okay, mukuri utakora wa mungani. Ngino ngwe mwana. Wese muva ngaho. Ariko dore. Muve